Noneho ugasanga umukobwa yanze umutipe wikorera akazi gaciriritse gasanzwe, ufite udufaranga duke, umugurira indabyo amanywa nijoro, umuha keya, unarira bimwe wavugaga, utatekereza undi mukobwa utari we. Ahubwo nawe akamwanga uwo nguwo, akajya kurwanira wa wundi n'ubundi abakobwa bose bari gushaka, ufite ifungo rye ryinshi, agakora akazi nk'ak'abandi benshi bakora, wihirinze akiri muto, ukiri umujene, ufite amafaranga ye bose bari gushaka, nawe akaba ari we ashaka. Ntabwo umuhungu ni abahungu n'abana beza, ntabwo ari bukwangara kukubwira ati: "Ngwino mu bandi bana." Ariko nyuma ugasasanga uri kurira ngo abahungu n'abana babi, ngo ni abantu, ngo bose ni bamwe, ni abagome. Bose ntabwo ari abana babi, ntabwo bacheatinga. Wataye wa wundi nyine wimereye kwa kundi utari kugucheatinga. Utari kugucheatinga, uza muri abahungu bose ntabwo baca inyuma, ahubwo we ntabwo ushaka kujya ku muntu ugukunda, urashaka uwo isi yose ikunze, kandi uwo mutima.